Babwire igiparu, igiparu ry'abagore, no igiparu ry'abakobwa. Natashye mu Rwanda, kobwa cyanhisemo, namureba, areba umutwe ye, umutwe ari kuyaga pe, ari kuyaga menshi yashyizeho, ntabwo nzi. Natangiye mbese umukobwa kukubaza ikintu, arandeba, mbese umukobwa, imisatsi yawe yakuremye pe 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 pe. Oh, murakoze. Mbese umukobwa, wayikoze angahe? Arambwira, mbese umukobwa, imisatsi wakoresheje ni, atangire kumbwira ibintu bya million, imisatsi yitwa 1 million, vraiment ishobora kubaho. Mbese umukobwa, Imana ikurinde mugisha, ijoro ryiza. Shyiraho foto y'imisatsi nayo, imisatsi zirayaga, niyo mpamvu yitwa 1 million. Hano mu Burayi abantu baratangira, ese umukobwa, imisatsi witeyeho irakubereye. Ndabuze, murakoze. Ese umukobwa, imisatsi wakoresheje niye? Abwira, uzi imisatsi ya nakoreshe yitwa 1 million, irayaga pe, irasa neza. Banteyeho amapeke atatu, barakoresha igipake nyimwe, imitwe yabo ni gatoya, ni imwe n'igice. Ni imisatsi y'abacelebrity yitwa 1 million. Urateraho iyi misatsi, 1 million izakugwaho, ntabwo ndi kubeshya. Ah, imisatsi wayikoresheje hehe? Ndamubwira, uzi wapisha kuhagera ugomba gufata train n'indege, ugeze ugomba gufata taxi. Arandeba, ntabwo ni hano mu rugo ufite abantu bagukoresha imisatsi, uvuye muri salon urayaga, urayaga ko mu 1 million. Hano hano nakigenda wapi, niyo mpamvu ndi gukora imisatsi yabyo. Ugomba kuyaga 1 million, 1 million nzagwaho. Ni guki turabikora.